enough to survive a fiery launch. Durable. Imbaraga n'ubushobozi buhambaye bwo kuramba mu isanzure no guhangana n'ibiri mu isanzure kure mu birometero bisaga 40,000 kuzenguruka isi bucece bitanga amakuru twaba tuye isi twifuza bikamenya ko ejo imvura izagwa cyangwa izuba rizava bikatuyobora iyo tujya bikadufotora tutabireba bikadutwarira amafoto aho tutazi bigakoresha itumanaho ku buryo nicara muri studio ya televiziyo Kigali nkaribwa n'abari kantarange nta n'ikinyuranyo cy'itsirise gicimo byose bikozwe n'icyogajuru cyakozwe n'amaboko y'abantu haravumburwa ikoranabuhanga rishya uko bwije n'uko bukeye hamwe na hamwe ku isi ibikapi biduheka mu mugongo ubu nibyo bitwara ba nyirabyo bikabatwara aho bashaka binabatwariye n'ibikoresho a backpack that can carry you. Meet the MoveBack, the world's first backpack electric vehicle. Buri munsi harakorwa amarobo ateye ndetse akoranye ubwenge n'ibyumviro nk'iby'abantu muganira mugaseka ukayitumika gutumikira wayibabaza nayo ikababara harakorwa imodoka zigenda mu kirere ahandi hubakwa imihanda inyura mu kuzimu byose mu ikoranabuhanga rihambaye ese wari uzi ko mu minsi mikije dutangira gukoresha mudasobwa nto cyane tuzambaye ku kaboko nk'isaha kandi zifite ubushobozi buruta ubwizi dusanzwe dukoresha iyo nisi mu binyejana bidasanzwe biyobowe n'ikoranabuhanga ni kuwa 27 Gashyantare mu 2019 ni saa 10:37 z'igicamunsi ku isaha ngengamasaha ya GMT ni kuri sitasiyo ishinzwe kohereza ibyogajuru mu Bufaransa iherereye ku gace ka Guyane sitasiyo yubatse ku murongo ugabanya misi kabiri cyangwa se Equateur mu ndimi z'amahanga Uyu ni umuntu udasanzwe kuzamura icyogajuru mu isanzure. Harabura iminota 15 gusa. Icyogajuru kigiye kumurikwa bushya gishinzwe igenzura murongo mugari wa murandasi ngo cyogoge ikirere. Turi ku cyicaro cya Alien Space. Misiyo y'iki cyogajuru ni ugufasha buri umwe wese ku isi gukoresha murandasi yihuta cyane. Imbere muri rocket yacu harimo ibyogajuru bitandatu bya OneWeb. Muri byo harimo n'ikizwe icyerekezo cy'u Rwanda harimo n'ibindi nka passenger one web manufacture one web n'ibindi inside the very top of the launcher underneath what we call the fairing which is that pointy section at the top are our satellites muhawe ikaze mu kiganiro sinikoranabuhanga cy'uyu munsi nge mwumva Nduwera Benita new invented technology urubuga www.abcscience.com nibyo nifashishije ntegura iki kiganiro Wumva kenshi ijambo icyogajuru buri kimwe cyose kizenguruka isi mu rwego rwo kugira amakuru gitanga ku batuye isi ukwezi icyogajuru karemano icyogajuru karemano kuko kizenguruka isi imikorere y'ukwezi n'ukwakira ubutumwa buvuye ku zuba maze nako kukohereza urumuri mu gace k'isi kugeze ku kuzenguruka hagendewe ku mikorere y'ukwezi n'isi batekereje gukora icyuma cyazenguruka isi kigatanga amakuru mu mpande zose z'isi byari igitekerezo gisanzwe umuntu yitekerereje byasaga n'inzozi kumwongereza witwa Arthur C. Clarke we wahoraga yibaza niba byashoboka ko abantu bakora ibyuma bizenguruka isi bikabaha amakuru bifuza at the earliest time about the modern applications of satellites Arthur Clarke was the one Arthur Clarke was one of a handful of people at that time who had confidence that man-made objects would one day circle the planet Inzozi za Arthur zaje kuba impamo 100% ubwo abarusiya bazamuraga icyogajuru cya mbere mu 1957 ndetse abanyamerika nabo baje babigerageza mu 1958 kandi koko bizenguruka isi bitanga n'amakuru bifuzaga ko bibaha imbaraga z'icyogajuru impamvu mfata telefone yanjye nkahamagara wowe uri mu majyaruguru y'u Rwanda
ugende hano mu mujyi wa Kigali. Mwandikirana ubutumwa bugufi kuri WhatsApp n'umuntu uri mu Budage. Impamvu uri kureba televiziyo ya France 24 iri gukorera mu Bufaransa ukayireba wicaye iwawe. Izi ni imbaraga z'icyogajuru gishinzwe itumanaho vise communication satellite. Wicaye mu modoka yawe ntuzi neza aho uri kwerekeza. Gusa nta mpungenge ufite na gato, kuko ufite ako kuma kakuyobora iyo ujya, kakubwira n'aho ugeze, yewe kakubwira n'ibirometero wagenze ndetse n'ibyo usigaje imbere yawe. Ako kuma mwita GPS. Icyogajuru kiri kubigiramo uruhare ni igishinzwe kuranga amerekezo cyiswe Global Positioning Satellite. Umunyamakuru ushinzwe iteganyagihe ari gutanga amakuru ko ejo izuba rizava cyangwa se imvura ikaba ari izagwa, ko hazirwa ubukonje cyangwa se ubushyuhe buzaba buri ku kigero cya degrés Celsius runaka. Ibi nta handi yabivanye atari ku cyogajuru gishinzwe gutanga amakuru y'imihindagurukire y'ikirere Geostation Satellite. Inyeshyamba za Al-Shabaab zayogoje abantu mu kanya nk'ako guhumbya abavumbi aho ziherereye. Ugiye muri banki ukojeje ikarita yawe ku cyuma, mu minota zero ubonye amafaranga utumijeho, ugasanga umujyi wa Dubai n'akayira gato kawurimo karafotowe, ukibaza uko iyo foto yafashwe bikakuyobera. Nta kindi kiri inyuma yabyo, ni icyogajuru gishinzwe igenzura ibintu ku isi aricyo cyiswe remote satellite. Ibi byogajuru byose ndiho mvuga birimo byogoga ikirere kano kanya, bibaye nk'impanuka hakagira kimwe muri ibi byogajuru kimanuka. Tuvuge hakamanuka ibyogajuru byose bishinzwe itumanaho mu isanzure, imirongo yose y'itumanaho yafunga. Telefone zacu ntacyo zaba zikitumane ku bijyanye n'itumanaho. Iyi satellite yoherejwe ejo bundi, yoherejwe mu rwego rwo kwagura umurongo mugari wa murandasi. Nibyo koko, ubu buri wese muri twe bayifuza gukoresha internet yirukanka cyane 4G. Urabizi nawe iri gukoresha internet igenda gakeya cyane, kunumva bikurakaje. Nimwe muzizagufasha guhangana n'ibibazo bya internet igenda gakeya. Ibyogajuru, ibyuma bizenguruka isi ariko bifatiye runini cyane abatuye isi. Bikoze bite kandi bikora bite? Hari ibice by'ingenzi bigize icyogajuru. Ibi ni byo bituma gikora akazi kacyo uko bikwiye nta magarara. Hari igice cyitwa transporter gifasha icyogajuru guhindura amafrekanse, gifasha icyogajuru guhindura amakuru aturuka mu gace kamwe k'isi kikayohereza ku kindi gice cy'icyogajuru cyitwa antenne. Iki gice cya transporter ubwacyo nacyo kigabanyije mu duce 12, aho buri gace gatanga bandwidth ingana na megahertz 36. Uko frekanse ziva ku gice kimwe k'isi zigahindurwa n'iki gice cya transporter, siko zisubira hasi ku kindi gice zingana. Urugero, niba icyogajuru gifite megahertz 16 kiri mu isanzure, kikaba kigomba kohereza sinyali ku gace runaka hano ku isi, tuvuge wenda niba ari kuri antenne yawe imanitse hejuru y'inzu, nyuma yo guhindurwa na transporter ubwo haraza megahertz 14. Ni ukuvuga ko icyogajuru gifite antenne na transporter iri mo imbere muri antenne. Iyi transporter niyo ibibitse amakuru yose y'icyogajuru, hanyuma antenne ikaba ibereho gusakaza ayo makuru abitswe na transporter. Igice cya gatatu nanone utakwibagirwa cy'ingenzi ni panneau soleil cyangwa se solar panneau. Panneau soleil yifashishwa mu kwakira imirasire y'izuba hanyuma ikayihindura mu ngufu z'amashanyarazi, hanyuma umuriro ukibika muri bateri yubakanywe n'iyi panneau soleil igihe izuba ritakirasa ku cyogajuru. Izi panneau soleil zigakomeza gutanga umuriro uko bikwiye, bityo icyogajuru kigakomeza gukora akazi kacyo uko bikwiye. Hanyuma hakaza rocket. Kuko icyogajuru ubwacyo kitari kubasha kwigeza mu kirere nta ngufu zigisunitse zibasha guhangana na rukuruzi y'isi, hakozwe icyuma cyitwa rocket. Icyuma gikomeye cyane kibasha guhangana n'ubushyuhe bwa degrés Celsius 150 ziri mu isanzure ntikiyonge. Rocket kugira ngo ishiturwe iva hano ku isi bisaba imbaraga zikomeye cyane. Urabizi nawe imbaraga za rukuruzi y'isi uko zingana. Kugira ngo byumve neza, fata ibuye rikwegereye hanyuma witakumura ijugunye mu kirere n'imbaraga zawe zose, rirahita rikugarukira mu kanya nk'ako guhumbya. Iyi niyo mpamvu iyo bagiye gushitura rocket bakoresha ingufu z'umuriro n'umwotsi mwinshi cyane uyitumbagiza hejuru mu kirere.
Only rockets can propel something at this very high speed, equal to about 5 miles per second. You have to have a propulsion unit which will take the thing up and put it into a flight path generally parallel to the Earth. Now, of course, gravity is going to try to pull that down. But if you put this at high enough speed, you generate enough centrifugal force that it counteracts the force of gravity trying to pull it down. In other words, the amount that the satellite is pulled closer to Earth by gravity is canceled by the curvature of the Earth away from the speeding spacecraft. Ntabwo kohereza icyogajuru ari ibintu biba byoroshye. Niyo mpamvu icyogajuru batacyohereza buri mwanya uko biboneye. Uyu ni umushinga utwara akayabo k'amamiliyoni n'amamiliyoni, kandi abantu bamara igihe kitari gito yabawutegura. Ese urugendo rw'icyogajuru ruba rwifashe rute? Mbere na mbere abacyohereza babanza gusuzuma neza ibyangombwa bikemerera kugenda, hanyuma bakareba neza ko amavuta yo guhagurutsa rocket ahagije. Iyo basanze ibyo byose byuzuye, batangira kubara. Aho baba bateguza abashitura, ubwo abashitura nabo bagashitura. À tous de DDO, attention pour le début de la séquence d'allumage lanceur. Top, à 0-20 secondes. Largage du MAVKM. Allumage triétage. À tous de DDO. Attention pour le décompte final. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Top. Et décollage VS21, OneWeb F6. Ako kanya gihita kirekura umuriro mwinshi uvanze n'umwotsi, ubwo urugendo rwo kujya mu kirere rukaba ruratangiye. Uko kizamuka niko wa muriro ugenda urushaho kugabanyuka, ubwo hakagenda hasigara umwotsi nawo ugenda uba mukeya. Iyo kigeze hejuru muri atmosphere, ni ukuvuga hejuru mu birometero 200 uvuye hano ku isi, kakotsi karakendera. Aha kiba cyarangije guhangana n'ingufu za rukuruzi za kibangamira zigisubiza ku isi. Gikomeza kizamuka ku ntumbero yo gusatira ibirometero 136 by'urugendo rwacyo. Mu gusatira ibi birometero, rocket y'ubwayo itangira kwishwanyaguza. Buri gice cyayo kigatangira kujya ukwacyo, ariko kigaruka ku isi. Ngimpamvu amastasiyo ashinzwe kohereza ibyogajuru ahanini abayubatswe ahegereye inyanja. Ni ukugira ngo igihe ibice bya rocket bitangiye gushwanyagurika bisubira ku isi bigwe mu nyanja, mu kwirinda ko bigira umuntu cyangwa se ibintu bihutaza. Iyo ibice bigize rocket birangiye, ubwo haba hasigaye icyogajuru. Ubwo ndavuga bya bice twavuze ariko bifatanye, aribyo transport ifatanye na antenne ndetse na panneau solaire iri kumwe na battery. Aha ngaha ni igice cya kabiri cy'urugendo rw'icyogajuru kiba gitangiriye. Gusa mbere y'uko tujya kuri urugendo rwa kabiri, banza wikuremo ko buri uko bohereje rocket mu kirere bayoherezamo icyogajuru kimwe. Birashoboka cyane ko bashobora gufata kontineri imwe bagashyiramo ibyogajuru bitandukanye bitewe na misiyo bashaka ko bikora, bagafata iyi kontineri bakayishyira muri rocket ikazamura ibyogajuru bitandukanye ndetse bifite na misiyo zitandukanye. Iyi kontineri itandukanye na rocket ihita yifungura, hanyuma ibyogajuru bohereje bigatangira kwitandukanya. Iyi niyo sisiteme amastasiyo ashinzwe kohereza ibyogajuru akunda gukoresha, cyane cyane nka sitasiyo yo mu Bufaransa, kuko na kiriya cyiswe icyerekezo cy'u Rwanda cyoherezanyijwe n'ibindi byogajuru bitandukanye. Reka dusubire ku rugendo rwa kabiri rw'icyogajuru. Urugendo abohereje icyogajuru baba bahanze amaso, kuko baba bategereje kubona amakuru y'uko icyogajuru cyabo cyageze y'amahoro. Nta kundi babibona hatabayeho urugendo rwa kabiri, aho icyogajuru kiba gitangiye kuzenguruka isi. Icyogajuru kikimara gutandukana na rocket, ako kanya gihita cyinjira mu rusobe rw'ibindi byogajuru biri kuri orbite geostationnaire. Ahasigaye urugendo rwo kuzenguruka isi bucece nta kavuyo rukaba ruratangiye. Komeza uzirikane kandi ko ibi byogajuru mu kuzenguruka kwabyo bigendera kuri equateur, ni ukuvuga kuri wa murongo ugabanyijemo isi kabiri ariko mu isanzure, mu birometero 136 uvuye hano ku isi. Aha hoherejwe ibyogajuru bine muri kontineri imwe, bimaze kugera mu isanzure ya kontineri irifungura, hanyuma hasohokamo icyogajuru cya mbere. Mu masegonda 10 hasohoka icya kabiri,
muyandi masegonda 10 hasohokamo icyogajuru cya gatatu hanyuma bihise byitandukanya bitewe na misiyo ya buri kimwe n'ikindi ako kanya bihise byinjira mu bindi byogajuru tangiye guhererekanya amakuru hagati yabyo bitewe na misiyo babihaye bitangiye kuzenguruka isi kimwe n'ibindi byogajuru bisanze mu isanzure nkuko nabivuze biri kugendera neza neza ku murongo wa Equateur nta na kimwe gisigana n'ikindi biragenda bucece buhoro buhoro nta na kimwe kiri kugendera mu kavuyo iyi niyo system bise sun synchronize mu ndimi z'amahanga aha rero niho misiyo ya buri cyogajuru itangiye noneho reka tuvuge ko hari icyogajuru mu byogajuru bine byoherejwe cyatumwe gutanga sinyale mu gace ka Berlin mu murwa mukuru w'Ubudage kiragera kuri aka gace kimanure sinyale Berlin bazakire nacyo cyakire sinyale zivuye kuri Berlin hanyuma gikomeze kizenguruka isi isi turabizi kwizenguruka birumvikana ko buri gace yatangiriye hizenguruka buri nyuma y'amasaha 24 bigasubiyeho ubwo Berlin nakomeza kwakira sinyale zivuye kuri kino cyogajuru buri nyuma y'amasaha 24 ibi bikorwa muri sisteme ya 01 cyangwa se binary system iyo sinyale zimanuka zijya ku isi n'ukuvuga ziva ku cyogajuru zijya ku isi babyita downlink hanyuma iyo sinyale ziva ku isi zijya ku cyogajuru ibi babyita uplink iyo station ishinzwe kohereza ibyogajuru yohereje sinyale ku cyogajuru yatumye mu isanzure babyita uplink iyo cyogajuru nacyo cyohereje sinyale cyangwa se kikayohereza ku kandi gake cyatumweho byitwa downlink nguko ku rugendo rw'icyogajuru ruba rwifashe mu isanzure imbaraga n'ibitekerezo by'abashinzwe gukora no kohereza ibyogajuru birahambaye cyane ubu harateganywa icyogajuru kizaza gifite ikoranabuhanga rihambaye cyane aho umuntu atazajya ajya mu modoka ngo ayitware ahubwo azajya kandi amerekezo yaho ashaka kwijya imodoka y'ubwayo ikitwara ibi bizaza bikorohereza nkawe mucuruzi urugero uzajya uburi Musanze tuvuge ko ariho ukorera ibicuruzwa byawe urabona bigiye kugushirana ufata imodoka yawe ukanda amerekezo yaho ushaka kwijya ndetse n'igihe hagerera hanyuma imodoka yawe yitware niba wayohereje kuzana ibicuruzwa i Kigali ubwo uzajya uvugana n'abashinzwe kuguha ibicuruzwa ubabwire kode zifungura imodoka yawe bapakiremo ibi bicuruzwa hanyuma bakanda amerekezo yaho uherereye mu kanya gato imodoka ibe yakugezeho ntibigeze uva mu iduka ukorera ngo ugiye kurangura kandi n'ibicuruzwa byawe bikugereyeho ku gihe abanyeshuri n'abarimu ntibizongera kubaho ko mwarimu tuyiremera abyuka ajya kwigisha umwana wiga kwa Kadafi Nyamirambo ahubwo abanyeshuri bazajya bajya mu ishuri nk'ibisanzwe hanyuma bacane insakaza amashusho zabo mwarimu nawe abikora uko ubwo batangire bige babaza ibibazo kandi babazwa ibibazo bakora imirimo yose ikorerwa mu ishuri nk'uko mwarimu yaba hari mbona nkubone abakozi n'abakoresha nabo nuko bazajya babigenza mu manama nitwa Benita Giranezuela ugize igitekerezo icyifuzo wama nk'inyunganizi wanyandikira kuri page yanjye ya Facebook Giraneza Benita mwakoze kubana nanjye Imana ibarinde. Strong enough to survive a fiery launch. Durable enough to operate. Imbaraga n'ubushobozi buhambaye bwo kuramba mu isanzure no guhangana n'ibiri mu isanzure kure mu birometero bisaga 40,000 kuzenguruka isi bucece bitanga amakuru twaba tuyisi twifuza bikamenya ko ejo imvura izagwa cyangwa izuba rizava bikatuyobora iyo tujya bikadufotora tutabireba bikadutwarira amafoto aho tutazi bigakoresha itumanaho ku buryo nicara muri studio ya televiziyo Kigali hari bwana bari kantarange nta n'ikinyuranyo cy'itsirise gicimo byose bikozwe n'icyogajuru cyakozwe n'amaboko y'abantu haravumburwa ikoranabuhanga rishya uko bwije n'uko bukeye hamwe na hamwe ku isi ibikapi biduheka mu mugongo ubu nibyo bitwara ba nyirabyo bikabatwaraho bashaka binabatwariye n'ibikoresho But we know how painful it can be in the end of the day. So people then rather to use backpacks on wheels, which may not be the fastest way to go. That's why we're giving you a new option, a backpack that can carry you. Meet the MoveBack, the world's first backpack electric vehicle. Buri munsi harakorwa marubo
ateye ndetse akoranye ubwenge n'ibyumviro nk'iby'abantu muganira mugaseka ukayitumika gutumikira wayibabaza nayo ikababara harakorwa imodoka zigenda mu kirere ahandi hubakwa imihanda inyura mu kuzimu byose mu ikoranabuhanga rihambaye ese wari uzi ko mu minsi mikije dutangira gukoresha mudasobwa nto cyane tuzambaye ku kaboko nk'isaha kandi zifite ubushobozi buruta ubwizi dusanzwe dukoresha iyo nisi mu binyejana bidasanzwe biyobowe n'ikoranabuhanga rimwe mu mashuri akwiye gukomerwa ya mashyi ni iryitwa International Technical School of Kigali ITS aba bigisha ubukerarugendo imicungire n'imikorere y'amahoteli ndetse n'ikoranabuhanga rya mudasobwa batanga amasomo y'igihe gito ku kubaka gahunda za mudasobwa no gufata amafoto n'amashusho iyo biza kuba nka kera ubumba nkubwiye ko iyo wiza aya masomo muri iri shuri uhavuka ajya guhatana ku isoko ry'umurimo gusa ibi siko bimeze ahubwo iyo uvuye kwiga hano uhita ujya mu kazi iyo wiza kuba nka kera mba nkubwiye ko numara kwiga hano muri aya masomo uzabona akazi hariho hose mu Rwanda ariko sibyo uzabona akazi hariho hose ku isi kubera ko iri ni ishuri mpuzamahanga ritanga amasomo ari ku rwego mpuzamahanga aba ntabwo baguha urupapuro ngo ujye gushaka aho bakumenyereza umwuga ahubwo bagufata akaboko bakakujyana mu kigo kimenyereza imyuga cyangwa se kiguha ibyitwa stage kandi bagakurikirana uko ubikora kumenya ukuri kw'ibi byose navugaga biragusaba kujya aho iri shuri rikorera mu murenge wa Ndera igasogi ku muhanda KK nimero ya gatatu batangiye kwandika abashaka kwiga muri iri shuri niba ushaka ubumenyi buzakubeshaho wowe n'abawe hitamaho buri byonyine ubundi ugende ubufasha hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo wahamagara kuri 0788 36 53 55 gigeze bikubaho kwitabira ibirori inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari Niba urimo kureba aya mashusho nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari zirindwi z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari enye muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe Red Blue JD ni inkuru yo kubara ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori. Abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55.